mwaramutse nanone nshuti zacu za HFM kandi abandi mwiriwe muri kudukurikira dukurikije aho muba n'igihe murebeye kino kiganiro amahoro y'Imana nabane namwe iki kiganiro nkuko mubizi ni The Paradise cya HFM Health Family Ministries kigamije kubaka umuryango ufite ubuzima rero twongeye kugaruka kugira ngo tubabwire dusubukure aho twari tugeze n'umutumirwa wacu Claire ku buzima bwe ku rugendo rw'ubuzima bwe twa ubushize twari twavuganye ageze aho inka bari bamuhaye zo kumwurura inyana ni inka niyayo akabiragiza mukuru we ariwe yari mukeba ari nawe yamuteje ibibazo twumiwe twayohe uko byagenze ariko ubu agiye kudusobanurira hatubwire nyine hari n'igihe uburu kubigenza ugasanga niwe wundi nyine niwe wo guhungiraho nta kundi twumve nyine nawe adusobanurire atubwire noneho na nyuma yaho uko byamugendekeye reka dusenge Imana hanyuma tuyite tubakirira umutumirwa Mana yacu nkuru nanone twongeye kugushima turagushimye kuri Imana yacu igira neza niwe wategetse uyu munsi ko ubaho natwe tusanga tukiri bazima izina ryawe rihabwa icyubahiro bana natwe utugirire neza kandi uduhe ubwenge uduhe ibitekerezo bibasha kubaka umuryango wawe bibasha kubaka ubwoko bwawe kugira ngo iyi si data wa twese wo mu ijuru tuyibemo dufite ubwenge ndetse turwanya satani nawe abasha kuduhunga urakoze wera wa Isirayeli udugire neza twese muri aka kanya ni mu izina ry'umwana Yesu tubyambaje dushima amen Kre, uraho neza Yesu ashimwe cyane turakwakiriye nanone ubushize twavuganye utubwira ukuntu nyine wubahutse ukajya kuragiza inka ziguhoza marira inka baguhaye bagusaba imbabazi ukajya kuziha uwaguteje ibyago byagenze gute ngaho tuguhaye akahe murakoze cyane nanjye nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana ndabashuje amahoro y'Imana bane namwe rero nongeye kugaruka mbashimira uburyo ki twakomeje kubana muri iki kiganiro kandi tuzakomeza kubana aho duherukanira ndakishyiza ko mwese mwagize amatsiko nibaza se byagenze gute byarangiye gute mbese hari ibintu wibaza ukibaza se ibintu koko nibyo bibaho byabayeho ntabwo se hari bamwe abantu bashobora kubifata nka filimi cyangwa se bakabifata wenda ko ari ibintu byo kugira ngo abantu baganire kumva nk'ibiganiro ariko ntabwo ari ibiganiro ni ibintu byabaye hari igihe nanone wibaza ati se nanjye najya kandi cyane ntategereza nkavuga ntari abajya kubabwira iki kiganiro hari igihe nanjye nkivuga se ubundi nari mutaraga nari muzima ntabwo mbizi hari igihe wibaza ukumva nawe ntabwo uzi ariko mbo kubera njyewe umutima wanjye mba numva ko nubwo umuntu yahemuka njyewe namufataga nk'umuvandimwe ibyo ari byo byose mbere yo kumbabwira bino bintu njyewe numvaga ko wenda afitemo umuntu afitemo gutekereza afite wenda mu kwigaya nkavuga wenda azageza ubwo nawe aba umuntu avuga ati wenda ibyo nakoze si byo nicyo kintu cyatumye reka wenda mbabwira impamvu nicyo cyatumye wenda nkomeza kumva ko jyewe taba kure y'umuvandimwe nubwo yampemukiye rero umugabo watumara kujya gusubirana yaratekereje ndetse na famiye ziramugaya ziramuvuga ati ibintu wakoze ntabwo ari byiza warahemutse watereranye umuntu uramuta umurya ibintu yari afite mutana abana ukwiye kwigaya kuko ni ibintu bigayitse pe aravuga ati nanjye niciye ikiro kuko nk'umuntu wahemutse nk'umuntu wamukoshereje nk'umuntu wamutaye nk'umuntu nkamurya n'inzu twari dufitanye ubwo n'inzu ya mbere ntabwo ari ibyo ni inzu ya nzu ya mbere nababwiraga ya ndi ya mbere navuga muri episode ya mbere yaumusego n'ibiki niyo naho ngaho avuga ati nanjye narakosheje kuko nakoze amakosa asanze ibintu hakoze atari byiza niyo mpamvu nanjye nemeye kwica ikiro aminka ama niyayo byari inka niyayo ndi rwose ni inka rwose yarakamwaga rwose pe amaze kuyima ndavuga rero nta handi hantu mfite nyijyana yego kuko icyo gihe mukuru wanjye urumva yari asubiye kuba ku isambu ndavuga rero ntange nta wundi muntu mfite ndi buyishyire nta wundi muntu ndi buyiragize reka mbari we nyiha nuko ukuntu ibitekerezo byahise bimbwira yego nubwo byabaga bimeze gutyo wenda nk'iyo najyaga kwa mukecuru kwa mama kwa nyirakuru umugabo wanjye yaratuye
yaratuye hafi yo mu rugo basaga nka ni mu ntari imwe ariko bitandukanyijwe wenda n'imirenge urumva nagega nacaga no kumukuru wanje ntajya kumureba nuko byabaga bimeze gutyo igihe nkacayo nkamusuhuza ngareba no kwisamba ukuntu mu rugo hameze hitaye ko ibyo bintu byose yankuraga najyo nkamushyira n'ibintu nkamushyira n'ibintu by'abana nkamushyira wenda umuceri nkamushyira isukari numvaga rwose ari umuvandimwe kwanjye numvaga ari umuvandimwe wanjye nubwo yampemukiye niko njye nibaza naravuga ibyo byose ni umuntu yarankoshereje ariko ubura nawe azageza igihe yisubireho avuga ati narahemukiye murumuna wanjye namukora ubugome ariko reka ngire umuntu nange musebende nimubaze nicyo kintu nari nashaka kugira ngo twice tubonaganire numve ko yagira n'umutima wo guhinduka ambwe ati narahemutse nagukora ubugome meze kugenda gutya ariko ndagusaba imbabazi nicyo kintu natekerezaga ariko umutima w'umuntu wabi ibintu byinshi kandi buryo umuntu ni inyamaswa iruta izindi nyamaswa zikomeye njye urumva ko nibwiraga ngo ndashaka amahoro ndashaka ubusabane ndashaka kugira ngo mbane nawe we ntago ariko we yarafite ibindi yaratekerezaga yarafite n'ibindi we muri we yaragamije igihe ntari inzi rero urumva ngo natekereje nkanjye gikirere ndavuga nibite n'umutima wanjye mfite bitewe n'ukuntu niyizi nta mpamvu ufate ngo inka zishyira undi muntu mugarazima yazimaye kumugaragara w'abantu bose bahari imiryango yateranye famiye zose zateranye namukuru wanjye yarahari yego kuko ndibuka ko biba hari inzu umugabo yari yarubatse hafi ku isambu iwabo n'umukuru wanjye ubwo urumva yavuye mu rugo aza kuba ariho atura yaturanye na mukecuru w'umugabo ni ukuvuga ngo hacagamo nk'ibirometero nk'icumi cyangwa cumi na bitanu hagati yewe na mukecuru urumva hari ku musozi umwe ndavuga rero izi nka nta wundi muntu sinatekereje no kuzanyira kuri uwo mugabo navuze ngo kuko inka zavuye mu rugo rumwe hariya urizi mukuru wanjye atuye hano ndavuga ngo ntabwo ndi buzirenze undi muntu reka mbare we nzishyire ndavuga ngo wenda ubwo zimuhaye muri we azagira isoni yego azagira isoni agire n'ipfunwe n'ikimwaro avuga ati nibura reka nsaba imbabazi murumuna wanjye avuga ati murumuna wanjye ni umuntu afite ubumuntu nicyo kintu cyatumye mbitekereza barazimpaye ku mugaragaro habaho hari habaye no gutumira abantu banatetse banagize urumva bategekwa mukuru wanjye ariko mu guteka umugabo ntabwo amenyesheje mukuru wanjye icyo yaragamije ntakigeze amubwira urumva we yatumiye abantu amaze kubatumira aravuga tuzenge uzashaka imitobe urumva umukiriya bakoresha imitobe uzashaka imitobe yagura n'amafanta banywa amazu yugara bagurira amabyeri n'ibiki ariko ntiyamubwira ikintu agendereye wenda yaravuga ati wenda ubwo umugabo yanzanye kuri iyi nzu wasanga agiye kwemera unyerekana niko ntekereza kandi koko niko ntekereza nawe niko yibwiraga ni naho banatekeye kwa mukuru wanjye aho niho watekeye barateka buri kimwe cyose batumira abantu baturage barabagaho nanjye abona ndaje abona naje nyine urumva agenda afashe taxi voiture njyayo ntageze nko mu masaha yiha nko mu masaha atanu gutya nanjye ndagenda basuhuza nk'abandi bose baturage bari aho ngaho ndabasuhuza baranyakira ariko urumva nirinze kugira ibintu mvuga ngo ndajya mu bikari njya hehe nicara abantu banyeretse mu ntebe nk'umushyitsi mugaraza nyicara iruhande arambaza amakuru cyise abana y'ubungane bisanzwe turariye turanyoye ubwo ni mu ncamake turariye turanyoye ariko mukabona nkuko urangira arimo arasirikira kubona ntabwo yishimye yaragaransuhuza ariko ubona muri we ntabwo yishimye amaze kukubona amaze kumbona ntabwo yishimye afitemo akantu ariko ngiye numva nta kintu bimbwiye ndamubaza se umeze ute ngiye naramugaritse waje tukaganira ndamubaza se amakuru yayicaye nyine byanyira roshwa n'umukuru w'umugabo yari ahari atwicara iruhande se amakuru yawe hano mumeze mute abana muraho ibiki n'ibiki ariko nanjye ntabwo nzi ko umugabo ari buminka ntabyo narinze ujya yarambwiye ati genda gushaka uzaze mu rugo kwa mugiba mukecuru ndashaka guteranya imiryango ngiye nkagusaba imbabazi nicyo kintu yambwiye cyonyine nta kindi kintu cyo kwanga zaminka ntabyo narinze noneho rero ubwo urumva baratwakiriye bamaze kutwakira turariye ariko njya mfite ubwoba nabanje gutinya no kurya banzana isahani imbere yanjye batereka n'ibisorori imbere gutyo urumva nyine bari bicaye gutyo bazengurutse amasorori ameza ndabanza ndereka abantu bose bararura ntegereza ko n'umugabo aza kwarura ndavuga nti niba bintega nawe bimwice niko natekerezaga baravugaga nti aba bantu ntabwo mbizera bombi ari umugabo simwizera namukoranye nari mfitemo akandi kantu k'ubwoba aba bantu si imbere ashobora kuba yantumiye bagira ngo bandangize bararura bose bambwira ati si wowe kutarura ndavuga nti nawe arura niko nabwiye umugabo arura ngo se ngo hari ikibazo ndamubyarura dusangire urumva mu myaka yose yari ishize muri make nuko ndatutatanye akantu kajemo hagati ntabwo nababwiye ko kagiye kagenda none urumva nawe sinamwizeraga nabuze uyu muntu wanzanye kwa mukuru wanjye kandi ariwe mukeba wanjye yego bakaba bateguye yambwiye ngo aranshaka ngo atumize imiryango nsabe imbabazi umuntu ashobora kuba ashaka kunyica rero nta cyizere ndibugire cyo kuvuga ngo ndibuve kwishora mu bintu byabo umwe kuko n'ibintu banzaniye fanta nenda twa eji y'inyange mu gashakoshi fanta banzaniye naratinye ndavuga bashobora kuwipfundura bakanyangira nanayo mfite kubakeka nanjye cyane rwose ntwara ji nabwiye ntabwo nywa fanta nazanyije nenda twa eji ebyiri ngo akapfu mfata imwe ndayipfundura
kubuse ngo kutamwifata ntuye anafite ishini hakibazo urumva nanye nifite mu kantu ko gukeka ndayi bariyo nywa noneho barambye ngo ni na harurenda ati nyina vuga bashobora kubishyira mu biryo imbere yanjye bashobora kubishyira ku sahani bashobora kubishyira ku furujeti reka noneho nkwereke urumva bategwa ibisoro by'abantu baraho hirya ariko nge n'umugabo bategura isara isoro ryacu bashyiramo hagati none ndiba kuno abantu bose baharura barura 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 ndabuka isoro riko batayikozeho kukire batayipfunduye none ndavuga ni none reka nange mpfundura mpfunduye nyine nsanga bibatetse ibiryo bimeze kimwe ariko ndibaza kuki baduha isoro ryacu no kubiriye numva ngize bakantu kubwoba ndamubwira nti ndisetsa nyine ukuntu ni arura turiye mvuse ngo wakaruye aryibaza ndabya uya ni hano mu rugo rwawe nyine ni nige mwe mu nyakira ni mu mwakira nyine nyakira nigira nyine nk'umuntu nyine ufite amapenzi ntazi ikintu naringamije muri make ngo yangwa rura ndambye none mfate urumva hano isoro ya ndebaga nsa nk'umuntu kisa ngo arakuntu bajya gavuga abana ngo aragategeza uje gutanga guhindukiza ngo isahani none nangira gutse soro ndayihindukiza none handi bashize icyurushe ndahahindukiza hareba hirya yego mfata bya birusha abandi baruzaga ngikuramo cyakindi girambika ku meza nabikoze bareba yego mfata icyurushe baruzaga babandi bose bariyo nase kibashyizemo gikuramo none isoro ndayihindukiza mwari hari icyurushe ndahahindukiza mparebesha hirya mfata isahani ndarura nshyira n'amafurusheti abiri ku isahani nge n'umugabo ndamuyoya ya wiki yarure ka dusangire noneho ndanamubwira nti se ni hamagara ni mukuru wange ze dusangire mwese ngo hari kibazo ngo arese tugarye ndamugaho ya muhamagara ze dusangire twese se ntago tura badamu wawe muhamagara ze dusangire kandi bandateguye ndamubwira nti nataza nge ntabyo nicyo kuko namubwiye nataza nago ndi kandi nabivugaga nseka noneho aramuhamagara ngo ngwi nabanzaga yanga kuza noneho ngende hagurukanya mu gikari njya kumureye arampamagara naze aranga mutuma umuntu yanga kuza ndagukora njya mu gikari ndamubyara kose ubwo nisetse nyine akose wowe wowe uri mu mirimo uri mu biki washi tukajya ku meza tugasanya ngo yango ugenda urye ngo ndacyari mufata akaboko ngo tujye kumbiza muzana nyine nk'umukora kandi nseka atazi ikintu ngingamije ndambwira nti cara ko ndi imbere wakoreye imirimo n'iki byose aricara ngo ngaho muri saro shyiramo amafurusheti eshatu dusangire mbese ngo warindu kintu ya dusangire mbese ngo ufite ubwoba bw'iki ndambwira ntabwo bamfite turasangira turariye turasojeje tumaze kurya umugabo yaravutatera uravuga ijambo arababwira ati mu byukuri ikintu cyaduteranije hano nagira ngo mbabwire ati iyi ni famiye nyine abanje avuga famiye representa yerekana abantu bose amaze kwerekana nyirakuru yerekana ababyara be yarabwerekana buri umwe wese arangije aravuga ati igikorwa nyirizina cyaduteranirije aha nagira ngo mbereke umugore wanjye namukoranye yagumye aho yari yicaye aho ngaho nagira ngo mbereke umugore wanjye mama w'abana banjye mubereke kuko hari ibintu mwumvishije hari ibyo muzi n'ibyo mutazi nagira ngo mbereke umugore wanjye rero hashize igihe kinini cyane hari ibibazo byagiye bivukamo ariko nagize igitekerezo sinigitekerejo narigaye n'abantu barangaya mfata umwanya wo kugira ngo nzamuhamagaze mwese muhari musaba imbabazi kuranye yicaye aho yego ati rero niyo mpamvu yatumye uyu munsi nakoze ibintu byo kugira ngo dusangire nawe ahari kuko ni igihe kinini cyane tudasangira ati rero uti madamu wanjye bavuga amazina iti mama w'abana gutya na gutya avuga amazina yanjye arangije aravuga ati rero habayeho ibibazo nagiye nkora ibintu bitandukanye bitari byiza muri famiye mwese muranze kumva rero n'umuryango wose yari yateranyije wiwe baravuga ati nakoze ibintu bitari byiza haciye igihe kinini kirekire cyane ariko bityo ndi n'ukuntu nigaye n'abantu bakangaya nagize igitekerezo ndavuga ni umudamu wanjye namuhemukiye nkamuterana n'abana n'iki byose niyo mpamvu niyemeje kugira ngo ubute musabe imbabazi imbere yanyu yego nawe musabe imbabazi nawe abyumve nanice n'amande y'ukuntu namuhemukiye ati niyo mpamvu rero yatumye mwese mbatumira ati uyu ni umudamu wanjye aravuga ati kire niwe mudamu twabyaranye abana gutya na gutya arabivuga mukuru wanjye hari ati uyu ni mukuru wiwe nta kintu yamuvuzeho kindi ati uyu ni mukuru wiwe niyo mpamvu yatumye niyo mpamvu mubonana mwakiriye ahangaha nanjye ni mu muryango wanjye ni famiye yanjye ati kugira ngo nsabe imbabazi mwese mwumva nawe yumva yego nawe yumva uyu ni mukuru we yego basaba imbabazi yumva nawe kugira ngo amazimu ashire ndacecetse ariko ukabona nyine afite ibintu byo guhekenya amenyo cyane aravuga ati rero mu gihe gishize mu zibazo nagiranye n'umudamu
ibibazo bitandukanye umudamu aragenda aba wenyine arakodesha nabana wenyine nacyo namufashije ndamutererana ngurisha inzu sinagiye ikintu kimwe mufasha muri iyo myaka yose yayirwanyeho nacyo nigize mu ari komeza abintwari arirwanaho arifasha ariba arabaga arifasha yego ariko nyuma y'igihe cyose gishize nimo byatumye mvuga ngo reka nange ni nkore nk'akantu kamugaragaze uko naba naramuhemukiye musaba imbabazi yego ati nimo mvuga rero byatumye ngo ngira ngo uyu munsi mbabwire na Claire musaba imbabazi yumve ko mbikoye ku mutima wanjye kuko naramuhemukiye ndabizi ko nahemutse nakoze amakosa menshi kandi noneho bimwe mbikora namukuru wabifite mu ruhare uko niko yavuze ati namukuru wabigiramo uruhare nubwo wenda Claire yakomeje kugenda aceceka gahishira n'ibintu ariko nzi neza ko yababaye yarababaye mukubabara kwe ntihagiye umuntu abibwira araduhishira arahishira ariko mukuru we ntiyabintwari ngo nawe ngamusange nka mukuru we muganirize arashishikara ariko kureya komeza bikimi mutima ati ndabizi ko kire nta bugoma agira ndabizi ko nta nzika agira nta rwangana agira ati niyo mpamvu arundi ntiyakagombye no kuba yaje hano ati nkurikije n'imyaka ibintu bimaze n'ukuntu yagiye akomeza kubona yanyitwaraho yitwara kuri mukuru we ati ko yakomeje gusura mukuru nubwo mukuru we twabyaranye ati turabyarana arabibona rimwe abibona kabiri ntiyanteza abantu ntiyanteza imiryango ndetse ati n'uyu munsi kugeza ubwo mama wiwe ati igihe twamaranye mama wanjye ntabwo yarabizi yavugaga mama we ati mama wanjye ntabwo yarazi ko nigeze mbyarana mukuru we ati ukire yakomeje kongira ibanga arahisha ibi bintu ati wenda wenda byaje kusakuza nyuma bitewe na mukuru w'ibintu yaje gukora yego yicaye aho mukuru wanjye ati rero nimpamvu ngira ngo nshimire Claire igikorwa yakoze cyo kunyubaha no kutanteza abantu ati nubwo wenda mukuru we hari ibibazo twaje kugirana mu nyuma we abigashaka kunteza abantu kandi ntarigeze mushaka ntarigeze mvuga ni wenda ngo ubaye umugore wanjye ariko kire nk'umugore wanjye akanyihanganira ati niyo mpamvu nyirizina ngira ngo musabe imbabazi kandi nice n'ikirukinka naho yabitangiriye ati rero niyo mpamvu kuri isaha nemeye kwica ikirukinka ebyiri ati kire rero nk'umugore wanjye umbabarire ngwaye nk'ebyiri ngwaye nka niyayo wumve ko mbi niciye ikiru cy'amakosa nagukoreye naraguhemukiye sinagusura sinagufasha ndaguterana rwose nkora mabi urampishira ati kintu ngushimira cyane nuko ugira umugira umutima wo kwihangana warihanganye urampishira ntiwanteza abantu n'ibintu byose byagiye biba byose ukomeza kumishira ati mpamvu ngusabye imbabazi n'icinka ikiru cy'inka ebyiri inka rarakize makuru mu mvanye n'abantu barishimye bakoma amashyi undi muco kurangiye yahise ahaguruka ataragonda mufata ndise ugiye watitonze ugaceceka ugatuza umugabo yahise amukurura aramubwira ati ugiye guma ahangaha arahaguma none amaze umugabo amaze kuvuga ibyo byose none nange baransaba barambwira ati Claire tuguhaye ijambo utubwire n'ibi bintu byishimiye utubwire uko ibintu bimeze wowe ukubyakiriye ehe ndavuga ni rero mu by'ukuri Imana twigisha kubabarira twigisha kubabarira tukabara n'abanzi bacu n'abatadukunda tukabababarira nicyo kintu nyamukuru kuko iyo uri umuntu usenga uri umuntu ukishijwe ntabwo ugomba kugirira abanzi bawe inzika ntabwo uhora ugomba guhora na bibiliya tuvuga ngo izuba ntizarenge ukirakaye ni wenda ntabwo twapfa kubishura ijana ku ijana ariko ni kwegera natangiye mbabwira rero mu by'ukuri umugabo niba yarampemukiye akantererana akanana abana akanyirukana akanigishura umusenga ashaka kumvutsa ubuzima Imana igakomeza ikamagararaho uyu munsi wa none ndatekereza ko atari imbaraga ze ni imbaraga z'Imana zamusanze zamusanze icyo gihe zikamusanga iyo minsi yose igiye ishira ikangomeza ikamukomanga akumva ko agomba kunsaba imbabazi n'imbere yanyu mwese mukabyumva nk'umuryango ndetse na mukuru wanjye hari ni rero mbere y'uko ansaba imbabazi igihe namaze kumubabarira ko nabwo ni njyewe naramubabariye kuko naje gusanga nawe atari we afite undi muntu umukoresha afite kuko bire tubwira ngo umufite satani iso ni satani ubakoresha naje gusanga nawe afite rero uw'umukoresha cyangwa uwakorera ari wamuteye kunkorera ibintu no kumpemukira rwose naramukundaga pe naramukundaga kuko iyo ntaza kumukunda nanjye nari kumuvuga nkamusebya tukanarwana tugiha abantu bakatubona ariko jyewe nakomeje kugenda mpishira ibyo bintu kuko mabuko nabimubwiye nawe byaratinze yari amaze kumenya amakuru ariko atavuye kuri jyewe ubwo rero ndamugani rero mbere yuko jya usaba imbabazi jyewe nakubabariye kera yego nakubabariye kera kuko Imana yanyigi umutima wanjye wantegetse kuzakubabarira unyigisha kandi kwihangana muri jyewe unyigisha no kubabara n'undi utari wowe niyo mpamvu kugira ngo nkwereke ko nkubabare nakubabariye nawe kandi na mukuru wanjye ari hano namukuru wanjye naramubabariye bitewe nuko nawe nasanze atari we nawe afite undi akorera nafite undi akorera birashoboka ko umuntu ashaka kukugambiraho ikintu kibi Imana itaragukuraho amaboko nta kintu waba nibwo rero niyo mpamvu niba unsabye imbabazi ndakubabariye nugiye ndakubabariye nubwo utari ubizi ko nakubabariye ikimenyetso gihari namukuru wanjye naramubabariye nubwo yankoreye ibi byose ni ikimenyetso kigaragaza ko mwese nababari muhaguruke duhoberane uko niko nababwiye muhaguruke duhoberane umugabo rwose aho kanya wo yararize pe ntabwo yarazi ko ikintu gishobora gukora yararize ntabwo yihanganye yararize
yaravuze ati koko kire uri umukristo urakijwe ndabyemera kandi ufite n'umutima wo gukunda kuko utankunda nago wamurira ibi bintu n'abaturage bari baraho be famiye y'inyine bararira baravuga ati kire rwose ufite umutima ukomeye umutima ufite nta n'undi muntu wawugira kuko afite mushiki we mukuru wa mumutara yagambwe nubwo nawe yari umuruko rukishijwe arambwa ati giye ibintu wihanganaje nago nabishobora ati nubwo nandi mushiki wiwe ibintu akoraje nago nshora kuyanganira ngiyewe rwose niba namumena amazi niba namusuka y'igikoma niba namwotsa niba namwica bakamfunga ibintu akora rwose ngiye nago ati ri mushiki we ati yavugisha gukuri kwera ati kuko wowe ibintu wihanganaje giye ibintu nago nabishobora umuntu akakora ikosa rimwe akakora kabiri komeza ugahisha ugacica ugacica ati nago giye nabishobora ati rero ikintu ukoze akakanya ni ikintu natwe kiturenze ndahaguruka umugabo ndamuhobera ararira arambwa ati arapfukamana namugani ngo yahaguruka ndamubabarira hanyuma umukuru wanjye ngiye kumuhobera ngo musuze ahita asa nkunyiyaka aranyiyaka bose bararebaga ahita asohoka ahita agenda urumva hagati aho urumva ikintu abantu babonyemo yego yahise asohoka ahita agenda nyine ajya aca mu gikari ahita agenda sinzi aho yagiye isasohoka no mu gipangu ahita agenda aho yabaga yahise asohoka ahita agenda ntabwo yagumye mu rugo tugomeze nyine abantu bakomeza baraganira barishima bakoma amashyi uwo mugabo nyine nyiri iyo nka yabaze bazana inyandiko bakorana inyandiko aramwishyura amafaranga amaze kumwishyura aravuga ati rero ujye muzashakira muzaze gutwara inka yanyu ndamuganuke aramubwira ati rero wowe ni wowe uzaza gutwara inka niba ubishaka wowe uzambwira niba nzayikugumanira cyangwa se niba ufite undi muntu uzayiha nta kibazo ndamubwira nta kibazo njyewe mfite umuvandimwe wanjye mukuru wanjye arahari njyewe niwe nzayiha kandi ngomba kuva ino mbikemuye imuha akayigumana akajya yiragira nkamushakira umushumba uko niko nababwiye aho ngaho ngiye kugira ngo mwereke ko ikintu mubwiye kivuye ku mutima wanjye mundi wayo umutima ngiye rwose naramubabariye niyo mpamvu ngize gute muhaye n'izi nkangwazi ziragira ziye mukabiri rwajya abona ifumbire abona amata niko njye nababwiye abona amata nta kibazo ubuzima bukomeze niba yumva muri we afite umutima wo kuzihana zihana ariko ngiye mbivuye wanjye abantu bamwe urumva ntibabyumvaga abantu bahise bavuga ati kirere ashobora kuba bamwe urumva abaturage bavuga ati ngewe umuntu akangura nk'ibi nkamuhinga hagati urumva habaye amakujurura mu gutandukanye baranambaza bamwe ati ibintu bikoze uko namagari ngewe ikintu ngikoze ku mutima wanjye kivuye mu mutima kuko ngewe ntababariye umuntu ntabwo nakora ibi bintu ntabwo nafata izi nka ngo nzimuragize mfite ubundi bugome cyangwa mfite ikindi ngendereye ubwo rero mukuru wanjye yaje kugenda bajya kumushaka nyuma aragaruka mugaruma ati sebura wagiye he ngo hari umuntu nitabye nyine byo kubeshya n'iki byose ubwo urumva yari azi wenda ko ari mu presenta wowe akagira ibintu byinshi avuga n'ibiki byose gusa yumvije ko amahaye izo nka biramubabaza birenze ibyo yatekerezaga bimaze kumubabaza urumva niko guta asohoka akagenda ariko nyuma yaje kugaruka maze ugakora ndamuganira rero ngiye kujya nkwereke ko nakubabariye rwose nitaye ku bintu wankoreye nagufataga nk'umuvandimwe wanjye nagufataga nka mama nagufataga nk'umuntu ukomeye ku buzima bwanjye ariko ibintu wankoreye byari ibintu birenze ntatekerezaga ariko kugira ngo ubone ko nkubabariye izi nka ndazikuragiza ndazikuragije uzazigumane uzimenyere buri kimwe nugira ikintu ukenera ujye umbwira umushumba nta kibazo nzajya mugufasha kumuhemba ntacyo bitwaye warambemukiye warambabaje wankoreye ibintu bitandukanye ariko umutima wanjye kuko ugenda umusenga nta n'umuti nta n'inzika ngira nta n'ubugome ngira ariko umutima wanjye wanyemeje kukumva kukubabarira niyo mpamvu izi nka ngiye kuzikuragiza uzaziteho nk'izawe uzazirebe uzazimenyere buri kimwe cyose kibazo uzajya ugira ujya umbwira ndehengoke ngo sawa nuko yambwiye ngoke ngo sawa ubwo wa mugabo twajyanye inyandiko nyine turarangizanya inka arazima ndamubwira ngo tugende kuzifata urumva byabaye ngombwa ko turara yego mu kurara ngewe naraye kwa nyirakuru umugabo ubwo naraye n'umugabo aza kurarayo aza kwa nyirakuru umugabo urumva niho twaraye twembi inka bwakeye tujya kuzizana nyine urumva dutadukura n'ubwatsi nahise nanjye mvuga ntireka nanjye nkure ubwatsi nubwo bampaye ndavuga reka nanjye nkure ubwatsi ntanga inzoga aho ngaho barayishorera inka n'iyayo barayizana tujyana kwa mukuru wanjye kuko urumva bahise bari bafite ikintu cy'ikiraro hepfo aho ngaho bari barubatse cyabagamo ibintu by'amahene n'ibyo byose biba ngombwa ko bazimura ubwo rero inka zagiye kwa mukuru wanjye zibayo akomeza azikurikirana nyine nkuko bisanzwe nkajya muhamagara agenda muhamagara agamubaza se bimeze gute iki byose akanyitaba inka zimeze gute nyuma yaho biba ngombwa ko nza kuvuganirika noneho kiriya kiraro tukihubake kinini mbwira umugabo ndeka kiriya kiraro tukihubake kibe kinini hanyuma dushyiremo n'izindi wenda inka zibe zijye hana mukecuru amata zibe nyinshi mugarambwa ati nta kibazo ndamuhamagara none nshaka abantu bakubakira ikiraro kibe kinini noneho nubona mu rugo bidakunda dushyiremo n'izindi yarambwiye ngo aha hantu haba hatoya ngo reka tuzigere ku gasozi hano twe dufite ishyamba
ubwo duhamagara abantu nyine batwubakira hafi aho ngo kugasoza ngo aho hari ari cyamba tushyira izindi nka ziba twashyira izindi eshatu urumva zaba ishanu twashyize inka z'inzungu tuziba ishanu uyu munsi ibintu mbabwira ni ibintu by'ukuri kuko ndategereka kuvuza ko bashiki b'umugabo barankurikirana uyu munsi ni ibintu bazareba kuri icano bashiki b'umugabo bari umuntu w'umugabo famiye y'umugabo kenshi urumva barankurikiye turanaganira baransura ntago najya kubabwira ibintu ari ibintu byo kubeshya ntago nakora ikosa nta mpamvu nta mpamvu yo kubeshya nta mpamvu yo kubeshya kuko ndababwira ibintu biri ukuri kuri muri jye ko ibintu byambayeho kuko gusa nzi neza ko umuntu iyo afite ubugome muri we nta kintu cyamuhindura cyane rwose nubwo wakora ibimeze gute ariko nzi ko umuntu iyo afite ubugome nta kintu cyamuhindura nakoze ibishobozi byose kugira ngo mukuranye mwereka ko njyewe ntari mubi kuri we nubwo yampemukiye ariko waranga wambera mubi yambereye mubi none aravuga ati none amaze gufata inka yize ubugome burenze ibyo ntatekerezaga cyane aravuga ati noneho ubu ndagufite muri radari yanjye igi nakoze ni iki za nka byabaye ngombwa ko nazanye tumubwira ati zivane mu rugo tuzikire ku gasozi yego iyi nka ziba inka eshanu tuzubaka ikiraro kinini dushyiraho abashumba babiri bazajya bazikurikirana duteza ubwatsi ku gasozi aho ngaho inka ziragenda zose zirabyara zimaze kubyara ndamuganira rero atangiye kujya igenda agirana ibibazo n'abashumba umunsi akamamagara ngo abashumba ngo bagize ibibazo ngo abashumba ngo ubwatsi ngo baragurishije mbese njye kugira ngo azane ibintu by'amatiku mu bashumba akagenda agashwana n'abashumba bagatongana bakamamagara ati yaza kuduteza akavuyo hano ntabwo tuzi ko ari budukoresha bitangira kugenda bizanamo icyo kibazo ndamuganira rero wowe inka zireke wowe ntukenera amata ujye ugenda baguha amata wowe witezanye ibibazo kuko nturagira inka ntuzahirira anakiza abantu bazajya bazi wowe ikintu uzakeneye niba ukeneye amata ugende baguha amata ibyo ukeneye byose ifumbire amata byose reka gutezanya ibibazo n'abantu si byo kwigira inka wambwiye kubwambere izo zose utazishobora tuziha abantu bazishoboye wowe rero ikintu ukenera uzi ujye uvuga ugende bakiguha ariko ntugaterane ibibazo nabo noneho nyuma icyo yaje gukora ni igiki abashumba baje kumpamagara ambwira ati rero gukora haduteje ibibazo kuko umushumba umwe bigeze no kurwana yaba tujye ntabwo uzansuzwa ntabwo ntegeka ntabwo ari wowe wandagije nta nubwo ari nawe umpemba baranarwana icyo gihe bahamagara umugabo ajyayo ndamuganiriye umugabo aramubwira ati kumbona ibintu ugiye kuzateza ikibazo tubigenze gute ati izi nk'uwazigurisha kumbona zigiye gutiza ndavuga ngo yazihure wizigurisha wowe ahubwo mubwira uburyo agomba kwitwara muri bariya bantu urumva mukecuru nawe yajya agaca inyuma akahamagara aramubwira ati rero mukuru afite ibibazo n'abashumba baratongana n'iki afite ibintu by'amatiku bikomeye cyane avuga ko natazica azica wowe yego ndamubwira se azica agiye kubera iki nyirakuru w'umugabo ariwe ubimbwira ndamubwira rero ntase abivuga ko bizagenda gute aravuga ko wazimwambuye ukazijya kuzigerageza abandi ambwira rero ntabwo nazimwambuye yewe yambwiye ko atazishoboye izo zose shyiraho abantu bazishoboye rero ntabwo niyumvisha uburyo ki avuga ngo inka arashaka kuzazica iyo urumva ko yajyaga yo ku bashumba bahari sinzi niba ari ibyo yashaka kugira ngo akure ntabwo mbizi inka zimwe zitangiye kugenda zigira ibibazo zikarwara imwe yaje no gupfamo irapfa imaze gupfa barambwira ati inka yapfuye niko babyita burya ra niba babyita gupfa kw'inka ntabwo mbizi yapfuye ise yapfuye gute ntabwo tuzi ibintu yariye ntabwo tubizi ntabwo tubizi muri make ndavuga barambwira ati rero mukuru wacu tugiye kugira ibibazo urumva ni hajemo ibyo kurwana abayobozi baraduhamagara baravuga ati ibintu bigiye kuzateza murebe uburyo iki kibazo mwagikemura niba uyu muntu muzamuha inka niba se muzamuca hano ntabwo tubizi urumva yagiranaga ibibazo n'abashumba kenshi umukecuru yajya na bagatongana kamubwira ati sinke katari zawe zifite nyirazo kuki ugira ibibazo niza kujyayo rero ndamugana se kuki ugirana ibibazo n'abantu njyewe narakuragije inka bwa mbere iza kabiri z'ijoro namubwiye ko utazashobora ari nyinshi ndakubwira nta kibazo zisanga izindi noneho nyuma nukeneye ikintu runaka niba ari ifumbire nta kibazo ugenda bakiguye kuki utangira guteza ibibazo ukatangira kuvuga n'ibintu by'amagambo atari meza no kubera iki gusa ukuntu yarambwiye ngo mva nkubwire n'uburi buri murumuna wanjye nubwo ufite amafaranga ariko nagira ngo nkubwire kugeza kuri uyu munsi wa none ntuzansuzugure ndamubwiye se nagusuzuguye gute singusuzugura singutunze nta kintu na kimwe ariko njye nkubaha nk'umuvandimwe nabanje kugira ngo numve ibintu ambwire kuko urumva nagendaga mubona n'uburyo yitwaragamo narakubonaga ashaka kujya nk'ikintu ashaka kunyerekamo yaravuze ati hari n'ibyo wenda nakoreye nubwo wambwiye ngo warambabariye cyangwa se ukambwira ngo wenda ukangaragariza ko mbabariye ariko muri we ntabwo yarabyishimiye ntabwo yarabyishimiye muri make kandi hagati aho we n'umugabo nta komunikasiyo mwongeye gusa nk'abagirana yabaye isa nk'icika umugabo ndamuganira n'umugabo niba unsabye imbabazi imbere y'aba bantu niko namubwiye sinshaka akavuyo kawe ka vayivi ntabwo ngashaka turiza aha cyangwa se turiza umufashiriza hariya umuhe ibyo akeneye niba ari abantu bishyura ibyo bishyurira niba ari kimwe kimuhe ariko ntabwo nshaka akavuyo kuko namubwiye sinshaka akavuyo ibyo narabonye nabibonye nyuma y'imbwa ntihagire ibindi bintu bizaza urumva bizagenda nabi arambwira ati ntabwo bizongera n'iki byose hagati urumva hagati ye nawe umukururano wawe wasaga nk'umucitsemo kabiri
none uhundi abonye undacitse mu bisa nk'ibijemo hagati ye nawe ntakunje gukomunikana ugende uko yamuhamagara ko yishakiye mugako yanyarwa kwa simbo kagenda yihishe ntago arakijya icyo gihe yego yabaye nk'umuntu umwirinze koko kuko nabantu baramubwiye ati uramenye nyirakura mvuga ati uramenye mama we yaje kubyumva na mama waraza mvuga ati uramenye uhera uyu munsi wa none ntago dushaka kavuye hagati yawe na mukuru wa Claire uzu buryo muhemuke nyuma ye hazaza hazaze n'ibindi bibi bikomeye bivuga ngo umugabo yase nk'umuntu usa nk'umwirinzemo yego amwirinze undaravuga ati rero niba umugabo asa nk'unyirinze inka baramfite zagomba kuzaduguza basa nk'abantu bazinkuye ho bazinkuye hariya abashumba batangiye kuzana reka none ntonange niga indi mitwe uwe yashatse kugira ngo yiga indi izindi gahunda ubwo urumva uburyo ajya ajya yongaje kuzana ifumbi ajya kuzana amata afite ibyo yakoze yego ndabibabwira yafite ibintu yakoze inka yambaye birapfuye ifa mu buryo umuntu atazi ntago yarwaye kuko namfite umuvite ntuzo wazikurikiranaga mu veterineri wazikurikiranaga nta kibazo zari zifite barambwira ati inka yapfuye ubwo ni ibintu bunyine bayihaye niba ari ibyo yasutse mu mazi niba ntabyo nzi ntago mbizi ntago nzi ngo agata ubwo barambwira ati gusa ni ibintu byayishe noneho urumva nyuma uko byaje kugenda nyuma yaho umukoranyi amaze ndababwa none umugara ngo atireka tuzigurishe ndabwira ni nyokuru ntago yabasha kuzishobora reka tuzigurishemo birangire noneho ubwo rimwe umukuru wangeza kujyayo hagataho nunsha kubwira aho intambara zaje kusa nk'izivukamo mugara bagatereka ngurishe ebyiri noneho hasigara izindi ebyiri wenda tusize nk'abazigabanuramo turebe uko nyuma y'ikibazo kizagenda ndavuga noneho sike kugira ngo byoroshye reka dufate zine ebyiri tuzimuwe niba ashaka kuvuga ngo arashaka iwe ku giti cye arashaka inka mu giti cye ndavuga kandi nta nubwo yagombye kubigira nk'ihame njye nuko Claire nitonda mwihorera ntabwo yagombye kugira ihame aramubwira ati noneho reka tugurishize ebyiri izindi zisigare mu kiraro ndamubwira nta kibazo reka tuzigurishe inka ebyiri turazigurisha hasigara ebyiri noneho abwira umugabo urumva afite ukuntu bavuganye n'umugabo ntakuzi byarangiye za nka ebyiri umugabo azikuye afite uburyo bavuganyemo za zindi ebyiri zisigaye umugabo aramubwira ati genda uzifate uzijyane mu rugo azijyana mu rugo nta n'umwe abimbwiye noneho abashumba buke baramuhagara aramubwira ati iyi nka urumva yagiyeyo amaze kuyavuga n'abashumba barazifata bazishyira wa mugore buke abashumba baramuhamagara aramubwira ati inka rero umugabo yazifashe yazijyanye kwa mukuru wawe numva ngizemo akantu zibi kwa mukuru wawe urumva umunsi ntiyatashye n'umunsi n'ubukurikiyeho ntiyatashye bukeye bwawo nibwo yaje ku munsi wa gatatu ndamuganiza ndamuganise namaze kumenya amakuru bambwiye yuko abashumba bamamagaye bambwiye ko inka wazifashe uzishyira mukuru wanjye niko byagenze cyangwa niko niko byagenze cyangwa ngo barakubeshya inka ngo zi ku gasozi azana bya bindi bya binyuma bya kera ajyaga mbeshya ndamubwira rero reka nkubwire ubu ngubu namaze kukumenya reka kumbwira ngo inka ziri ku gasozi uyu munsi isa n'isa n'ishobora kumara nkagiriya nkagenda nkazihabona cyangwa n'isi nzihabona bizabyara ikindi kibazo ubwo nibwo haciyemo nk'icyumweru naje kujyayo koko usanga inka ziri kwa mukuru wanjye niho ziri sinagiye ibintu byinshi mubwira n'umwe si ko mwazizanye hano byagenze gute n'ubu abashumba barabirukanye we yishakira umushumba wiwe hashize iminsi urumva afite ukuntu yagendaga ko akomoneka n'umugabo basanga ndatekereza ahantu impamvu ngiye kubabwira iki kintu nk'ikintu yakoze ni nk'ikintu yakoze cyatumye umugabo asa nk'aho yongera aramwigarurira aramukurura noneho maze kujyayo ndabireba mbona ko inka ziriyo sinagira n'ikintu mbivugaho ndabyihorera umugabo arambwira ati byiyo namubwira si kwambeshyaga kandi inka nazihasanze arambwira ati okay byihorere wikiri guteza umubaza bikiri byihorere ndavuga reka mbyiyo nditahira haciyemo nk'ukwezi cyangwa amezi abiri ngiye kumva numva umukecuru arampamagaye arambwira ati za nka mukuru wawe yavuye kuzigurisha ndamubwira bibaho gute inka yazigurishije ati yazijyanye bazinye ku isoko kuzigurisha kandi nta ziri mu rugo ndavuga mukecuru ntabwo mubwiza ukuri ndamugana urabeshya arambwira ati ntabwo mbeshya mpamagara wa mugabo twaziguze bari baturanye ku irembo ku irembo ndamugana nti nagira ngo ndebere ko bambwiye ngo hari ikibazo cy'inka cyavuze aho ngaho arambwira ati amakuru namenye ni uko mukuru wawe za nka yagiye kuzigurisha numva ngizemo akantu rwose pe numva ngizemo akantu birumvikana kagasuzuguro numva ko abantu baransuzuguye bikomeye umugabo wanjye kuzigira ntiyabwiye mbaza umugabo ndamubwira ko bambwiye ko inka zigurishije ikintu ari ikintu cyizewe ngo nta kintu mbiziho ndamugana rero reka nkubyize ukuri rwose twese turi abantu turi abantu ariko bigeze ibi ngibi maze nduva naniwe kandi mukuru wanjye binankorera bigaragara ko hari ikindi kintu azakora kirenze iyo umuntu umuhaye rimwe ukababarira umuntu ukabifasha inkoro zimuragije izo kumuragiza bikavuyeho urongera ufite ifasha urazimusubije wagiye ntiwabimbwira urara rimwe kabiri gatatu urongera ufashe inkoro zimushubije rero umugabo urarahindukiye aragerageza kuzigurisha ntimumbwiye ibi bintu bifite ikintu bizabyara ikindi kintu yego ngo se ngo urumva bizabyara ikindi ndamubwira ni nawe byibaza ari wowe yego undagije ikintu ndahindukiye ndakigurisha sinabikubwira urumva iki kintu bidafite ikindi kintu bigendereye ngo yango byihorere ngo bikiri guteze ngo ibibazo ngo umuhamagara mwihorere ngo nibiba ari ngombwa tuzagura izindi ndamubwira aho ya ntabwo ibintu bishoboka njyewe narateze njyayo njya kwa mukuru wanjye maze kugerayo
nagiye mutungwe ntabwo arazi ko ndi buze nigira nk'umuntu utabizi ndamubwira se bitemeze gute hari nk'umasaha ya saa munani n'igice ndamubwira se inka za hano zitagiye iki umukugiza yakuva mu gitondo kugeza amasaha inka ntabwo zitaha arandeba araseka ndetse kunsetse n'abashumba bano ntabwo bacyura arambwira ngo inka ubuse ngo naguze amakuru y'inka namubwira ntabwo nyazi ahita ambwira ngo inka narazigurishije wazigurishe mu buhe buryo ndahuye ngo uzigurishe arambwira ngo usagire ibibazo umugabo wawe niko yambwiye akimara kubimbwira nahise mpamagara umugabo ndamubwira ibyo byose ambwiye ko ari we wamuhaye uburenganzira bwo kuzigurisha kandi wowe wambwiye ko ubwambere utabizi none amaze kumbwira ko ari wowe wamuhaye uburenganzira akazigurisha nubwo ikintu ngiye gukora ngiye kugira ngo mbarege uyu mugore murega angarurire inka niba ari nawe umuntu yazihaye mugaramba ati byihorere wihirwe uteza ibibazo byihorere ngwino ngwino tuvugane ngwire ukuntu ibintu tugomba kubigenza nanze kwirwa ngira ikintu mubwira umugabo umugore ndamwihorera ndatega nyine nca kwa nyirakuru ndabimutekereza nyirakuru arambwira ati rero ibi bintu bishobora kuzagutera ingaruka kuko mukore niba afashe inka akazigurisha zintu yagukoreye bagurisha inka ntibakubwira umugabo aracecetse atujemo none ngo ngwino mugire icyo muvuga uwo ni nyirakuru umbwira ati mwana wanjye nagira ngo nkubwire ko ibi bintu aba bantu bitondere ari mukuru wa mwitondere n'umugabo mwitondere ibintu ushobora kuza kugira ingaruka mbi kandi zikomeye ibyo nyamukuru wawe ni mubi cyane turamuzi hano ni mubi ni umuntu ujya mu bapfumu niko nyirakuru yambwiraga yego ati ni umuntu ujya mu bapfumu kuko wahora yigamba avuga yuko umugabo atamutunze umugabo atamutuza mu mujyi wa Kigali nk'uko bikwiriye wowe umuntu umaze gukira umuntu ufite abaja ufite abagaragu ufite ibiki umeze neza uba ahantu heza kandi avuga ko nta kintu umurusha avuga ko nawe mwabyaranye navuga ko nawe babyaranye ubwo aravuga yuko ngo hari imvuga risigaye ikora mu cyaro ngo niba ngo tumutunge tumugire gute ngo tumuhombe hari imvugo bari basiga bakoresha gutyo mu muryango noneho birangije nicyo urambwira ati witonde wirinde wirinde n'ikintu cyane uzonyogwa hano kwa mukuru wawe kuko amaherezo barakurya isata burinde yego mukuru wawe ni umuntu ujya mu bapfumu mukuru wawe ni umuntu ubwo ni ukuvuga ngo mukuzigurisha wowe yazigurishije yaramaze kuva mu bapfumu kuko naje kubibwirwa nyuma n'umwana w'umwisengereza wanjye bajyanye yego yagenye n'umwana w'umwisengereza wanjye urumva ngo yari yagiye mu bapfumu bamwaka amafaranga yego abura amafaranga abuze amafaranga ngo afite amafaranga abanshi bashobora kuba baramuciye amafaranga menshi yego yavuga ati nta bundi buryo reka ngurishe izi nka mbona amafaranga yego icyo gihe yagiye nari ntwite inda nari ntwite kuko uriya mwana wa gatatu nabaye nk'umuntu umukurikiza yego nari ntwite inda ntoya ya kane nari ntwite inda ntoya kuko yumva nayisomye mu buryo nazi nanabimenye ndako mfite inda igeze nko mu mezi nkane ntabyo nari nzi ntabwo nzi ko nari ntwite kuko nari mbibushye cyane nta n'ikimenyetso nifite kigaragaza ko nari ntwite naje kumenya nyuma nyuma noneho nibwo urumva agiye kuyigurisha azigurisha ari nk'amafaranga mu bapfumu bamutumye amaze kuzuva kuyigurisha aramwumva byabaye ngombwa ko bajya mu bapfumu icyo gihe yavuye yese ava mu cyaro azi Kigali yego kurangiza i Kigali yaje gutura mu Gasyata hari abana bisengeza bajya batuye mu Gasyata niho batuye hari mu rubonobono yaje kujya kuba bayeyo urumva afite ibintu byari muzanye bakagira umupangayi yari umunyabyumba umupangayi yakodeshaga kuri abo bana babisengeza abanjye yari umunyabyumba sinzi ubwo urumva afite ukuntu baganiriye bahuza ibiganiro hari na mukuru wanjye amusaba ko wenda ko niko mbitekereza kandi niko byanaje kugenda nyuma amusaba ko we urabona abantu bahuye bakashyikirana bakaganira bagasangira inzoga bakajya gute bafite amagambo menshi baganira bikageza ubwo urwego amubwira ati ngenda ashaka wenda kuba nakikiza umuntu nkamwica wowe njyana umbangamiye niyo ngombwa kandi mugati gihe rero nzakujyana ahantu nzakujyana ahantu umva niwo mugira inama nzakujyana ariko baca amafaranga nzakujyana ahantu bagufashe ikibazo ufite bazakigufashamo urumva rero niko kumugira inama aravuga ati urumva abanje kujya kuri uwo mupfumu niko ntekereza nicyo kintu abanje gutegereza nyuma kandi nimbikubwira uraza kuzanga kandi ko byaje kugenda noneho aramubwira ati nzakujyana ahantu bagufashe barebe ikibazo cyawe nyine uko wakikemurira ubwo nibwo yamaze umudamu yaje kumujyana ngo ahantu ku mupfumu umupfumu afite ibintu ngo yamubwiye ngo aramubwira ngo niwo mukuru wanjye ntiyazaga mu rugo abisengeza hanyuma urumva basigaye basa nk'abantu bakumanika mfite umwisengeza wanjye umwe wari warabyariye mu rugo mu rugo iwabo nyine aho ngaho ngo akaba afite ngo umugabo ngo batari bameranye neza uwo mugore ngo amugira inama uwo mupangayi wabo ngo amugira inama ngo ngusaze nkujyane ku bapfumu ngo baguhe imiti uhe umugabo atuze niko umupangayi yamubwiye abwira umwisengeza wanjye none umwana aramubwira ati reka ibyo ntusinjye bijyamo nashaka nkunde cyangwa azanyange ntabwo najya muri ibyo bintu yego noneho mukuru wanjye urumva haba yabanaga n'abo bana bisigaye yaje ava mu cyaro aza kubana n'abo bana uwo mudamu urumva afite ukuntu baganira amugira iyo nama amugira inama abana uwo mwana arabyumva amaze kubyumva arabanza arashika ntiyabimuge nawe ntiyambwiraga naravuze ni aba bana ninkomeza kugumiza kwikura nabo bamaze kubana na mukuru wanjye ntibigeze babimbwira aba bana ndavuga nti nshyizeho imbibi ntuzongere kungarukira mu rugo
muzagumaho hokiza muzamukenera kumubwira mujye mumubwira kibohereze niho handi twatangiye mwaki kigana mbabwira ni mumenye abantu mubana bari cyane niba ari famiye ushaka kuvuga ngo urafasha abana urafasha imiryango ariko ari giye kukurimbura cyane rwose urugo abana narabafashaga nkabishyurira buri kimwe nkabaye ibyo kurya nkagira gute ariko nabo bambere abana babi yego baje kumbera abana babi urumva mukuru wange araza arabakoresha arabakoresha ntibanambwira ko yaje none bapanga uburyo bazajya mu bapfumu umwana wera namuherekeje umwana w'isengiza nange mukuru wamusazanye mukuru yaje kumuherekeza wari warabyaye yaje kumuherekeza ariko buriya ndagira ngubwire ngo imana itaragukura hamaboko ntacyo wabo nubwo baroga basubizamo nubwo baroga basubizamo imana irakurinda bigucaho ariko ntacyo bigukugira umwana w'isengiza ngero umudamu yabagira inama barajyana mu bapfumu amaze kugerayo ngo umupfumu asha kuba munce nk'amafaranga ajya ku 1500 simbizi kuko urumva nta kuntu hano yo kuyakorera amafaranga niyo mpamvu yafashe ngwanze kurishizo cyane none ngarababwire kuko none bajyanye ngo nundi mugabo umusaza wabayishije rimwe ne wabona n'ari mukuru w'umugabo mukuru w'umugabo avuka no musaza wagiraga barajyana bamaze kugera arabwira ati se ninde muntu urumva afite ibiti bibiri yababwiye ati muzajye mu rugo iwe mukora ibi ngibi mukora ibi mukora ibi kuko icyo gihe nari ntuye ku gisozi araguraya yereka hamwe mwajyaga munsura hasi none warambwiye ati muzakore ati umwana arabwiye ati yewe yanciye mu rugo sinajyayo abwiye umwesengeza urumva umufumu yababwiye ati muzakore ibi mu rugo ninde wabasha kujyayo azajyana ibi bintu kongera avuga ati nge sinajyayo sinanahahinguka umwana mu bisengeza yavuga ati nanjye ntabwo nahahinguka mukuru mugara avuga ati yewe njyayo umva yazaga mu rugo yazaga mukuru mugabo akisanzura akarya akanywa niba ari ikintu tumufasha tukajya imufasha akagenda urumva niwe bagize ikiraro n'ibintu bazanye niwe mukuru w'umugabo abizanye mu rugo ndibuka ko rimwe njya gusenga ngize kujya gusengera ahantu imana irambwiye naje ndugitswe nanjye naje kugira intuze iyerekwa ndasenga n'ijo ndyamye n'ijo ngira inzozi mbona umuntu ari kungabura ibintu by'amasomba ari kumva ibintu noneho njya gusengera ahantu barambwira ngo imana igukijije uburozi bwihuse ngo kabiri ngo imana igukijije urupfu rwari rwose ku buzima bwawe cya gatatu ngo imana ngo hari umuntu w'umufamili yaragiye guteza ibintu by'ibisazi ku musozi kandi umva icyo gihe nari ntwite yasa umufamili ye ndatiza se umukuru wanjye ko nzi ko nta bindi bintu numva ko ibyo bintu ariko ndavuga sinabitekereza cyane noneho bivuga ngo umukuru w'umugabo niwe babihaye baramutumye nyuma impamvu kubwira ibintu kuko byaje kuba biza baza no kwivamo ubwo baranarwana ibyo ni imana ikubwira ngo nzateza abantu imyiriya nzabacamo ibicane icyo gihe umuhanuzi yarambwiye ngo kugira ngo wemere ibi bintu imana irambwiye ngo izateza umwuka wo kuryana hagati muri bo ngo kandi imana izakoreka ikimenyetso ko ari abantu bari bugiye kubigukorera numva ko ibintu bidashoboka ndibuka ko nari mvuye rimwe gusenga ari ku cyumweru nza numva naniwe mukuru w'umugabo yaje azindutse njye numva namaze kujya gusenga umugabo asigara aryamye mukuru w'umugabo ndiye yagaza mu rugo aduhamagaye mukuru w'umugabo wanjye bavukana kuri papa we urumva nubwo yazaga mu rugo tukamufasha nawe yari afitemo akantu k'ishyari yarebaga ubuzima twari turimo akareba uburyo tubaye urugo rwanjye n'uruzi wararusuye urwanjye warahagize rukomeye ntabwo ari ibintu byo kwirarira ku bantu n'iki ubugeni umuntu avuga ngo ariyemera n'iki nari mfite urugo rwiza kandi ubuzima rufite buri kimwe uretse wenda kubura amahoro kubona umugabo ataragukunda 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 ibintu byo byari bihari byari bihari noneho numva n'umugabo kuko ubona na famiye nazo ushaka kuba ufite ibintu nazo zitagukunda wowe uzi ngo abantu baragukunda ukabafasha bakabona imodoka nk'iyi iraparitse ukabona ibyo bakavuga ati uramuvuna muheto araducyari ari ibintu byasagwe bakwita kubaha ibyo usagwe wowe kandi wowe ubahaye umutima wa ubahaye icyo umutima wa urabakunda urabafashije bo rero ishyari ryari ryarabishe ryarabuzinze n'uwo mukuru w'umugabo uhagaye yakuraga na mukuru wanjye bakagana bora muvuna mu bitongo akajya abwira umugabo mukuru wawe umugabo akabwira umukuru wanjye burumva barahuraga kandi bakaganira urumva bo baravugaga bakabwira abandi bantu abantu bigahinduke bakabivuga bakambwira ati nubwo ufasha bariya abantu uzitonde kuko nabo bazakwica akavuga ngo ubusenga rinda mfasha ngo amuhe turiya tuntu ngo ajye yanyubaka inzu cyangwa akamenya imwe muri zo arafite umukuru w'umugabo akavuga ngo twamuhaye inzu mu zo dufite mu rugo noneho kuko uri umugabo yije kubimbwira na mwanditse buriya ndavuga ngo twamuhaye inzu muri izi ngizi we hari umuntu umurusha amaboko niyo akagenda yari umukanishi we yajya akiyubakiriye twebwe twabereye kugira ngo tuzamufashe ibyo dushoboye kuko dufite umwana we twareraga tuzamufashe ibyo dushoboye ariko ibyo uvuga ngo umuntu agamuhe inzu n'ibiki byose ibyo ntabwo biri urumva rero ishyari mu bantu byo ntabwo ryabura rero hagati ahangaha bobo barihuje cyane bamaze kwihuza bajyana mukuru uwo mupfumu wabo mukuru w'umugabo aravuga ati ni njyewe nzabagirayo njyayo igitondo kimwe baraza barasa ariko cyumweru nayo imaze kujya gusenga mukuru w'umugabo araza ageze mu rugo umva afite ibyo yakoze ngo umupfumu we yarababwiye ngo nimugeri we muzayo ritaka mu rugo yabahaye ibintu by'imiti ngo bazaza bakanyanyagiza mu rugo iwanjye arabwiye n'untungazayo ritaka arigarure ku mupfumu
bafite ibintu ngo bagomba kuyikorera ejo. Njye urumva ninda mukamirenze cyangwa umugabo kabirenganye n'urumva zahita hazi ntaba kandi kuko niko byaje no kugenda. Noneho umukuru w'umugabo yaraje araza nyina akora ibyo akora ntawe yabwiye amaze kubikora byose urugo rwose aruzenguruka nk'uko umuntu yakinjira mu gipangu. Yego. Akazenguruka yarangiza akabona kuza gukomanga. Bara umakoze baramukingurira bahamagara umugabo ati hari umushitsi ugusakazanga ni mukuru we baricaranye zo kuvuga bariko gutyanze ku rubaraza hamugura cyangwa barakomeza baraganje mva gusenga gahunda zose umugabo mukuru umugabo azikoze. Ninje mu gipangu bisanzwe nk'uko akinjira mu marembo urumva afite kundi bafite ngo bibi ku buryo babitega n'uburyo babitongera. Naraje mu byo kurumva ko nge naraje ndabirenga. Namaze kubirenga ndi nsanga ku rubaza gutyo ndabasuhuza ndinjira mu nzu mpamagara umukozi namuganizanira iji yo kunywa numvaga meze nabi ukuntu ariko nije mu gipangu numva ndahindutse numva ari kuntu mpindutse numva ngize ikintu kimeze nk'iseleri mu mutwe numva numbese numva nkumaye nk'umuntu ucitse n'iki umubiri wawe numva ucitse n'iki sinabwaga konje ndi muzima nta kibazo mfite nta burwayi n'ibiki n'iki kiki baye ndavuga niwe nacho kwa nshonje ari n'umunani mfite ndamuganiza nashinwe ijera inzana ndanyuye ariko ndamuganiza nduva nkomeza kumva ndi kumva ngera ikintu cyo cyakire kishye mu mubiri numva ndi kugenda mpinduka ndamuganiza nduva ndembye ndamuganiza icyo cyakire kiranyishe nkuramo imyenda n'inambaye ndamuganiza n'igitenge n'ambare mu mabiri ndamuganiza nduva ntazi ukuntu mpindutse mu mubiri ndavuga reka njye kuryama mu cyumba numva ndahindutse numva ubuzima burahindutse numva mbaye ikuru ntifite nk'inda nk'iyamezi hagati ya 6 na 7 ninjira mu cyumba ndaryama mu buriri. Noneho umbwira umwana umugabo yarabereye nyirarume ndamugara igihe umubwire azana ndumva ntazi ukuntu mbaye aragenda aramuhamagara aramuga ati tante naramize nabo yararembye arembye gute ku muntu winjira ari muzima arasanga ibyo ndamuga ndumva ndembye asanga ukuntu ndimo ndasamba ndamuga ndumva mu ndahanyishe mu ndaharanyishe ndakomeza gutaka nkumva ngwaye ngiye kumva numva ikintu kirakuze ngo pi numva kingubise gutya mu mutwe numva ikintu kiranguze numva ikindi kicyakubita mu rubavu. Numva ikintu kimeze nk'umutingito mu nzu ndamuga ndumva umutingito uje ni mumfate ndumva ngiye kwikubitaza barambwira ati nta mutingito uhari ndabwo nduva ndi kumva mutingito numvaga ari kijya mutingito baramfata bugaravuga ati mu muryamike ndabaga ni bujya nduva ndi kuribwa ndakomeza ndataka ndaryama nabo ngandi wapi mwini cyamusha ndaboroga cyane ndasakuza cyane bazana imodokari ako kanya ho byabaye bahita bangena kwa muganga bamaze kunyana kwa muganga muganga arampima barambwa ati nta kibazo umwana afite position nziza kuvuka se wituye hasi byagenze gute ndavuga nago nituye hasi nase byakugendekeye gute ndavuga njyewe ninjiye bisanzwe ndaza nk'ibyo nkwa numva nyine ndahindutse ntago nzi ikintu byagenze noneho birangije muganga baravuga ati noneho bitewe n'uburibwa afite kuko nararibwaga cyane indi nicyo ndavuga ndumva no mugabo azana kandi bashyira kunda bumvuriza umwana ukuntu umeze nene meze nk'umuntu umeze bamaze kotsa mfite nk'uburi w'ubushyo ndavuga ni ikintu cy'ikintu ndi gushya ndi ko noneho muri ako kanya ntangira kumva ntareba mu maso ntangira kumva ntayikaje ntuze yo kureba mu maso ntajya mbona ihantu hose nkabona habaye umukara nkabona ibintu by'amabara ibintu byinshi biri kuza mu maso yanjye none ndabaga ntiruva ntabasha kure umuntu yakinjira simura uwo mwanya wese wamfata baneramo imiti kwa muganga bantira amaserumu basinzi n'indi miti batiye kuko numva nifite uburibwe bukomeye cyane ndaramo umunsi umwe nirirwamo ni kwa ko niri kuboroga ndi gutaka cyane noneho akaba ari umumama w'umurundi wibagirwa no gusenga uburibwe nayifite ntabwo bwanyemera gusenga kuko nararibwaga cyane naratakaga ntabwo nayifite imbaraga zo gusenga rwose pe umumama twe turi kumwe w'umurundi yaravuze ati barantu basengaga baravuga ati ibi bintu ntago ari ibintu byoroshye umuntu ashobora kuba afite izindi mbaraga ni nk'ibintu bamuguteza ibi bintu ibi ntago ari kuko umuganga avuga se nta burwayi turi kubona umuntu afite umwana mu nda ameze neza ntago turi kumva uburibwe ahantu afite kuko wamfasha ibizamini byose waba uri ikibazo wancisha muri ekogarafi baravuga ati ntago tuzi ahantu uburibwe buri guturuka bo bapfa nk'abaganga nyine bantere biri karuma ndakomeza ndaribwa ndavuga bigeze ubwo ntuza yo kureba mu maso ndavuga ntisinyibasha kubona yego nuvuga ngo no guhaguruka kwari ukumfata bakandandata mumirije gutya ariko ubwa buribwe burakomeza yego uriya mu mama wundi twa turi kumwe niwe yisafuga ati haza undi muganga undi mudamu winjiye mu bitaro araza ko kune abantu bagenda basengera abarwayi n'iki byose naye mfite icyumba nari ndimo uwo mudamu agenda asenga ahita akomanga ku cyumba twaite mwumvaga ndi kuboroga cyane ahita akomanga ku cyumba yari umudamu wasenga ahita yinjiramo araza arareba aravuga ati si umurwayi ameze gute aravuga ati umuntu ararwaye ararembye abarasenze amaze gusenga ndibuka ko wenda wowe ntabwo ubyibuka kandi icyo gihe ndibuka ko igihe baje kuba batumaho na mama Zuzu yaraje uriya mama Zuzu dusengana bamutuma mama Zuzu bahita bamutelefona hari abantu bo mu gurupe twasenganaga bahita bahamagara hari umuma twasenganaga yahise aza aje kureba bahise bamuhamagara ati ngwino kure yagiye kwa muganga abaraje bahamagara mama Zuzu araje ndabwo icyo gihe bukeye bwaho ndizeye ko baguhamagaye kuko icyo gihe mwaje munsanga ku bitaro muransengera mama Zuzu aransengera umaze kunsengera nibwo nabashe kugira ka mitende ndahembukamo mu bukebwa nibwo waje niba warasengera mu mobile ntabwo byibuka neza icyo gihe
muza kwa muganga byitegeza neza ko byibuke kuko mwari musanga ku mukimo eh muraza muransengera maze kunsengera ngira mu mitende buke bwaho abaganga baramwe ati itaha baransezera nyine uburibwo busanga ubuntu bugabanutse ariko nkamuvuta utuntu n'imisonga songa nkigera mu rugo nanone tena bwa wundi bwa kabiri ibintu birongera biranyataka kuko ndibuka iki kintu kuko wigeze kuza mu rugo ngeze mu rugo ari buke w'umunsi wa urumva bwakeye urumva naraye kwa muganga umunsi ku cyumweru nirirwamo kuwa mbere kuwa kabiri urumva nibwo natashye kuwa kabiri muri iryo joro ntashye ngeze mu rugo bya bintu byo nyubiranyataka bimaze kunyataka noneho nibwo natangiye kugenda mbyimba nagenda mbyimba ibirenge mbyimba amaguru bajyaga banshyiraho ibintu by'imisego yo kuzamana amaguru none nibwo mwazaga cyagiye mu rugo mukaza na Rivera ubyibuka mwaje na Rivera ubwo na mama Obine na mama Rivera muza mu rugo na mushumba muransengera nyine mbasha kongera gutuzamo ndibuka ko sinzi hari igihe rimwe John urabona John urwa ku rusengero harundi mama witaga mama Jimmy bigeze kuzana nanone mu rugo baransengera bavuga ngo ni ibintu banteje mu rugo ngo ni ibintu bashyizemo ariko Imana ivuga yuko ibyo bintu izagaragaza abo bantu bakoze ibyo bintu yego rero buri kintu ngundira Imana itandukanye nuko abantu bibwira imipango y'abantu ni y'abantu Imana ni Imana icyo ngikundira uko byamera kose ntihandi nababwiye umuntu ntubwo yaroga asubizamo nukuvuga ngo bo muri gahunda ya baravuze ngo bantege ibintu mbese saduke nkinza ndanturike cyangwa se mfatwe n'ibisazi ntibuka kumusoza niyo option bari bafite none ngo babwire bari bavuganye n'umupfumu kuko nta makuru nahawe n'umwisengeza wanjye amaze kumva makuru ko namiyumva ko narembye nabaye gutyo agira ubwoba yego agize ubwoba abiganiriza undi mwana w'umwisengeza wanjye aravuga ati Shangazi agiye gupfa kandi mukuru wanjye akoze gutya na gutya mushangazi yakoze gutya na gutya bo babivugana none uwo mwana nari imbere Shangazi wundi wari umunyeshuri yigaga biwanjye niwe waje kubimbwira niwe watuzaniye amakuru noneho bategereza nuko akundi gusenga no kunsengera n'ibiki byose no gusubira mu rugo no kumeza kumera ukuntu bakomera kumeza abakozi b'Imana baza bansimbura no basengera Imana imbwira ko icyo kintu gikuyeho yego ariko irambwira ngo umuntu akoze ibyo bintu nzamukwereka umugabo urumva uko yaza gusenga urumva nawe muri iyo minsi yarafite ubwoba avuga ati umuntu byagenze gute kandi Imana yajyaga kenshi nubwo ari igihe yakoraga ibyo bintu arije twasengaga bagategeka kaza ngo bamusengere Imana ikamuvugaho ibintu yumva ikamuvugaho ibintu ikamubwira ati nutitonda aha nawe uzahagwa yagiraga ubwoba nawe rero kubi yakumva ngo umuntu ngo byagenze gutya na gutya aha gakamera nk'iminsi afitemo akantu k'ubwoba none abonye ukuntu umeze ukuntu ndi kuribwa ndi kugaragurika asa nk'umuntu ugize ubwoba baranamubwira ngo ibi bintu ni umuntu wabimukoze n'umuntu wamuruze ntabwo ari uburwayi bundi kuko abantu barasenzera ngo ati ibi ni uburuzi bateze umugore wawe arabyumva aravuga ati se umuntu ndi amukoze aravuga ati shoko ni mukuru wawe akimbwira ko arambwira ati reka nkubwire numva amaze gusa nk'umuntu tuganira mwo gakeye yarambwira ati atuzi ko umunsi njyayo we ni wabinyibwiye ati umunsi njyayo tindyamye nijoro ati sikunda kuri umusego mbona ibintu umunsi y'umusego ati mbona ibintu by'amashashi bipfundise by'umusego ati ndebye ndavuga si ibintu nibiki amashashi usubure nibashashe neza ati nitegereje neza ati nagakuyemo ndasohoka niko umugabo yambwiye ati nakuyemo ibyo bintu ndasohoka njya hanze njya kubirebera hanze ati nsanga harimo ibintu by'ingiga nsanga harimo ubuntu bw'ubuhu nsanga harimo ibintu by'inzara meze nk'iby'igisimba ntabwo nzi ibyo ari byo ati mbibonye numva gisa ubwoba ati bwarakeye ndamubaza ngo ibi bintu ati ntabwo nasubiye kuryama mu buriri ati naraye mu ntebe burake ati bukeye bwaho njya kwa nyogokuru niko yambwiye ati nagiye kwa nyogokuru ati ndarayo mu nyogokuru arambwiye ati jyewe urya munsi ndarayo ati nubwo nabikubwiye ati nararye nsanga munsi y'umusegari ibintu niwe wari wansegeye ibyo bintu ati bivuga ko ari nk'ibintu yari yanteze nanjye ati n'uburyo namubwiye ngo izo nka zitware n'ibiki byose ntabwo mbizi ntabwo nzi ukuntu byagenze njye nabimwemereye inka barazizana bazijyana iwe ati kumva urumva ni ibintu by'imiti yakoresheje ati rero ndahamya ko n'ibi bintu niwe wabikoze yego ndamwunganira rero nyuma y'ibi bintu wowe uratekereza iki nyuma y'ibibona ibiri kumbaho cyangwa nyuma y'ibyo wabonye ko ugenda mubajije ati ibi bintu nukwinda nkamwitondera kuko ibi bintu ndabona byazanshyira mu kibazo gikomeye ubwo rero nyuma aho hagati aho urumva mukuru wanjye yategereje ko nsara arabibura ategereza ko mfa arabibura ariko ari amafaranga yari yabasigayemo niyo yaje guteza intambara rero arwana na wa wundi wamujyanye noneho bukeye wa mudamu wabajyanye aramubwira ati rero mumpe amafaranga nyashyire wa muntu mwemeye mugomba gusigaramo mukuru wanjye aramubwira ati ntayo nguha ntayo naguha mwebwe muri abatubuzi mwarantuburiye mwambwiye ko umuntu azasara ndabibura mwambwiye ko umuntu azapfa ndabihora nane amafaranga ntayo mbahaye uri kumva umugore arambwira ati nanjye simbyo ni njye wabishingiye ntabwo nzemera ko bazambyoza amafaranga atari njye wemeye iki kintu nabemeye ko bazi ndanabishingira amafaranga uraza ntuyazana kuko kundi baterane n'uzi nduru n'iki kuko kundi Imana yarivuze ngo izabasubiranyamo barashkwa numva bari batuye no kunzira mu gasi yatara mu rubono rubono kusengera rw'abari DPR mu rubono nta no kumuhanda basubiranamo barashkwanye bigeze igihe baza gufatana bararwana
barwanye wa wundi wa wundi wajanye wari wo mpanga yari wo upanganze muri ba ry'abana bisenyeza banje aratangira batuka muri abarozi muri abagome ujya kwica muri umuna wawe ujya kumurogesha wumva ufite uwehe mugamba naravuga ati ntihane n'ubwamuruga n'ubwagera gute ruteze kuzamura utantuteze kuzatwara n'umugabo we ubwo ari wa mpanga yowe mubwira yego birangije urumva kubavuza induru barwana n'icyo urumva abana baje kubakiza umpanga arabatuka cyane muri abagome muri abarozi muri abicanye ibintu bikomeye cyane amaze kubiheba noneho urya mu reka mwita umukomisioneri w'umupfumu kuko babanaga mu gipangu kimwe yaje urumva umupfumu yaramuhamagara ati ko mutanzania amafaranga abwira rero umukuru wanjye amuga ati rero zana amafaranga nyashyire nyirayo kuko mwemeye ko mujyana amafaranga no mukuru wanjye aramuga ati nta mafaranga ndi bubashye mwega mwarantuburiye mumbwira ko umuntu azasara ndabibura mumbwira ko umuntu azapfa ndabibura ubwo nta namafaranga yanjye nabasubiza ubwo rero mu kuvuga uko nguko bakomeje gutongana bacyokirana cyane urumva iyo abantu batongana batukana nta limite bagira barasakuza n'abantu n'abahisi n'abagenzi bakabumva byaviremo kurwana hagati yiwe n'uwo ngo bararwana yego bamaze kurwana umwe ati yitunda umurozi undi umwe abwira gute yego ibibazo bikomeye cyane wenda kubera uburebure bw'iki kiganiro ndumva tutari bukirangize nanone bibaye andi mateka ndumva ibyo rero byose twahinira hano ahubwo tukazagira ikindi kiganiro vuba tukabwira abantu ese nyuma yo kukuroga nupfe yego wagiye kwa muganga wamerewe nabi byagenze kuriya bo basubiranamo bamaze gusubiranamo umupfumu yaka amafaranga kuko we yarakoze kandi buriya urumva ko wari ugiye gupfa nuko wahuye n'Imana hanyuma babandi babona ntupfuye babona ntusaze hanyuma wabashoyemo wabatwaye ari nawe wa mukomisioneri wabo ari nawe bari baturanye no mu gipangu uri abafata nawe mu ijosi ati ni mumpa amafaranga y'abandi nige nabishingiye hanyuma byagenze gute nyuma yaho ndumva bantu mudukurikiye iki kiganiro ni kirekire cyane duhisemo kugihinira hano kugira ngo episode yindi episode y'icyenda aba ari byo tuzavuga part 9 tuzavuga kuri icyo kintu uko byagenze gute ko byari bimaze kugaragara yuko aribo baroze Claire batanze amafaranga ntibayatange yose byagenze gute kuri wa mupfumu byagenze gute kuri mu kuri mu kuruwe utara yatanze byagenze gute no mu buzima bwa Claire n'urugo imana ibaho umugisha imana ibagirire neza ndumva ari aha twahinira hanyuma indi party turayikurikizaho vuba tudatinze imana ibaho umugisha imana ibagire neza murumva ukuntu bimeze wenda tukiri naha nababwira ngo Claire nuko yagize imana akaba we yarazi imana akaba yarahuye n'abantu b'imana bakamusengera hari abantu benshi bagenda bahura n'ibi bibazo bagapfa burya hari abantu bapfa pe bagapfa babuze bagapfa marabira bagapfa kuko batazi imbaraga z'Imana cyangwa batazi ibintu byo gusenga imbaraga ziba mu gusenga cyangwa imbaraga cyangwa n'impano z'umwuka wera ugasanga barapfuye kuko bo batabizi rero nababwira bantu mudukurikiye mukabona waba ukijijwe waba udakijijwe ukabona umuntu wawe afite uburwayi bw'amayobera uburwayi budasobanutse uburwayi kwa muganga baburiye inyito baburiye igisubizo butagaragara ndababwira ngo mujye mwihutira kujya aha abantu b'Imana bari musengero wenda mwizeye mugende babasengere mu bakozi b'Imana mwizeye mugende babasengere ahari abo bantu banyu bakira cyangwa namwe mwakira kuko turabizi ko hari abantu benshi iya Claire ataba ari umuntu usenga ngo atabaze abamusengera aba yarapfuye murabyumva ko kwa muganga ntacyo bamuvuraga imana ibaho umugisha imana ibagirire neza tuzababwira icyo gice vuba bidatinze ntabwo tuzajya twongera gutinda tuzabibabwira vuba muzakurikirana ibisigaye byo nibyo byinshi cyane kandi nibyo biteye amatsiko imana ibaho umugisha Claire wasenga dutandukana nta kibazo yego reka dusenge dushime imana imana yaciri mu ijuru turagushimye kuri umukozi w'umuhanga uri imana izikurinda uri imana yita ku bantu bawe wita ku batagira shinge na rugero imana ifite imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi turagushimye imyaka yose tumaze waraturinze waraturengeye tugushimira n'umwanya nk'uyu tumaze turi imbere y'abantu bawe tubabwira ubuhamya tubabwira byinshi bitandukanye binibigira ngo bikomeze abantu bari mu rugendo mu buzima butari bwiza mu buzima butaboroheye ubaha imbaraga natwe ukomeze kutunina no kudufasha kandi ikiganiro gikomeze gukora ku mitima y'abari hirya no hino batwumva kugira ngo zikizagire ikintu kibasigira muri bo
turagushingira udufashe kandi ukomeze kubana natwe muri byose mu izina ryawe rya Yesu twiseye amen.